umuceri niko nabivuga. Ange nkubajije inshuro zinga. Ok, no kubeshye. Nta gucengeje. Ndakeka gasongo cyangwa undi muntu. Ok, guys, ubwo mwabyumvise nta n'ibindi bintu urongera kuri kino kiganiro. Arakeka gasongo cyangwa undi muntu. Nuwo ari gukeka ashobora kuba atari we. Harakekwa batatu. Ubwo ni bane bakekwa. Bane ni abo bisize. Yemberwa n'urunga nta kibazo. Ubwo nanjye niba ndimo nta kibazo. Ariko ubwo ni ukuvuga ngo gasongo. Muri make areke kwitapagura ko kwa Ange hari umwana. Ashobora kuba atari uwe, ari uwa Marite, cyangwa ari uwa Frank, cyangwa ari uwundi. Nk'uko jyewe. Yes, twongeye twabasuhuje bakunzi ba Rwanda Paparazzi TV, ikiganiro ni lifestyle. Aha, uwo mumva kuri mikoro ni Vidi Frank nk'uko bisanzwe, ngusabye gukanda subscribe. Hirya gatoya ku nzogera, hanyuma twibanire mu kiganiro kuko mumaze kubimenyera. Na wundi rero muri kubona imbere ya kamera zanjye nkuko muri kubibona n'umuntu tutari duherutse twamuherukaga kera ari kumwe na gasongo. Uyu ni Ange, murabona ko inda imaze kuba nkuru, yarakuriwe neza. Murari kubibona inda araza kutubwira iyi nda ye igihe igezemo. Uyu ni Ange, muramwibuka. Niwe naje kureba, namusanze ahantu nari buvuge, ariko yenda nawe nimukuranaga kuyivugira. Gusa sinari muherutse, byabaye ngombwa ko uyu munsi twongera tugahura nawe tukaganira, nkamubaza amakuru ye, ukuntu abaye muri ino minsi, ndetse niba naherukanye na gasongo. Nabyo byose turaza kubimenya mu kiganiro tugiye kugirana nawe. Ange, uraho? Uraho neza. Umeze ute? Ndabona ufite akanyamuneza kenshi cyane. Ntibizi se kubihora. Niko uhora? Sa n'uwegamuka ho gatoya, wica kumwe kuko niko abantu bakubone neza. Ndabona n'umusatsi warawukuyeho. Kuki wakuyeho umusatsi, Ange? Ya, uri reka binjye umuntu arahindura, ntabwo umuntu yajya kumushaho umusatsi. Nibyo. Iyi nda yawe imaze kugeza amezi angahe ko mbona kari kuba akabebe, ko mbona kari kuba gakuru, Niko? Amezi atatu. Amezi atatu ndi bimaze kungana gutya abahungu. Abadamu bari aho ngaho, barimo kubireba buriya baraza kutubwira. Ego ifite umugabo ntago wabura kutaye. Nese ujye unsaye. Nese indaye ko mbona irimo amakoni bimeze bite. Ndabona irimo itaringaniye nk'iyitwi. Indaye yanjye ntabwo uri kuyibona. Ndi kubona irimo ibintu bimeze nk'imisozi bigiye bisa naho sinzi niba ari iki. Ntacyo mbiziho cyane, nta kintu ndi bubitindeho kuri ibyo. Reka twigireho nkwibarize amakuru yawe, nkubaze n'ukuntu umeze, ntitwari tuguherutse tuguheruka kera. Uze no kutubwira no kuri gasongo niba muherukanye, utubwire ku makuru ye, nibyo cyane urebye nagushakiye kugira ngo twongere tuganire nawe twumve. Mbwira rero, umeze ute? Ameze neza. Urakomeye? Nta kibazo. Gasongo ameze ate? Ayo gasongo uracyamubona cyangwa na vugisha kurura muherutse cyangwa haciyemo iminsi tutabonamo ariko turavugana. Muravugana? None se hano hantu ngusanze ko mbona hasa nko mu kabari, hari umuntu mwari mufitanye gahunda nawe, cyangwa se waje hari umuntu uje kuhategereza? Hari umusista w'inshuti yanjye twari na. Inde? Umusista w'inshuti yanjye nari ntegereje hari n'utwasha kuri aho. Wari uje kuhareba mu yandi magambo? Yego. Noneho biba ngombwa ko uba uri no kwinywera kayi na je murimo umutegereje? Yego. Aha, ibyo birumvikana. Aha, ngaho mbwira ndi kumereye gute, beba biza te, urumva ahumeka neza? Nawe urakaze bebe. Tumeze neza twese. Aha, reka yenda twinjiremo neza mu kiganiro. Nguheruka, igihe duherukana, twaherukanye ukimbagirana na ntuza na gasongo. Mushwana ebana, ufata vora wenda kuyimukubita, mugobokwa n'undi muntu arabatabara.
Igihe rero kubera ko ndakunda kwivanga mu mirwano nari nacecetse kugira ngo ntaza kugira ibyo mvangavanga. Bwa bundi byo mwumvikanye yaragiye abishira ku murongo cyangwa n'ukuri abyagenze nyine yo nyine nawe urabisumba nyine abantu nyine nyine sinabikubwira nyine twagize mu rwanda imbabazi urukundo rurakomeza uko yabivuze imbabazi yarazisabye ntarebe muri make yagusabye imbabazi ibyo ukeneye aragufasha kumeza kujya bigura ibyo afite ubushobozi niba atari ibanga muheruka kubonana ryari ya cyumweru kirashize cyumweru kirashize ariko turavugana kuri muravuga nonese iyo muvuganya kugira ko ari hehe nijya kubwira ngo abari mu kazi mu yandi magambo ubwo urabyizera se wabizeye ko ari mu kazi nk'uko yabivuze mbese nuko yabibwiye kubyizera mva kubyakira mbese nashyiraho umuntu pressure ngo mbwire iki aba yambwiye ngo ndi mu kazi ariko Gasongo akunda kubeshya ibyo ngibyo ujya wicara ubizi nta utabeshya wese nakubeshya ntabwo ukibeshya wese ntabwo ugendeshya rero mvugisha ukuri nta utabeshya ka kageso ke rero ko gukunda abagore hari ubwo ukibimubonaho cyangwa ukibimwumvaho cyangwa ntabwo ukibimwumvaho ntabwo byabura wese iyo ubyumvise kandi ubizi neza ko utwite wumva kandi nawe uvuga uti ntibyabura kandi uratwite ufite inda ye ariko ukaba uvuga uti uti ntibyabura mbega muri make wamwakiriye ukumva kwihangana niko kwambere kutuza umutima ugakomera nyine nicyo cya mbere ukumva n'ubundi wihaye ibintu bya stress wasaruka niruka ukumva nyine ubundi aruka abantu bakavuga ukumva mva gukora icyo ashaka ukumva kuba ntwite nyuma y'abagore wari uzi uratekereza ko nyuma ye nta handi hantu nta wundi mugore yari yabakongera kubaho gutereta benshi cyane sinanabona benshi cyane barahari benshi ariko hanjye wavuye muri bino bintu bya Gasongo niba uvuga uti ni benshi cyane urabazi wabivuyemo mese bidi oke kubivamo byo ndabyumva nakabivamo ariko ndabona kwa nk'umugabo tugiye kubyara wakomeza ugahatiriza wakomeza ugahatiriza ku buryo wavuga uti nzakomeza nihiringe kugira ngo byanze urarekura ubona bitazana ibyanze urarekura ubona bitazana kwanga bishobora gukunda tugatandukana nonese ubwo ntabwo usigira umwana atanagufasha urumva bizagenda gute kandi ko mbizi ko afite abana benshi afite abana benshi reka Gasongo yawe ni umusitari mbona n'amugisikuri rero kumva niba nagumye kunyesha umutwe ntanayikuraho inda y'amezi akaba kabane ntabwo yanyica ibyo bintu se gushingira ku cyumba reka nkubwire impamvu itanyica mbonye akumye ku nzu baza kuzimya buje icyo uva kuzimya buje ntizivamo cyane reka agende niba uri icyumweru kimwe ngo ipfuke maze ivamo bayikuramo none se arinda y'amezi ane n'atatu n'iy'amezi abiri cyangwa kumwe yoroha kuvamo n'ibyo buke sindanabikinisha na rimwe ntabwo mbizi kuko uhise uvuga uti se niyo kwaba kumwe nabikuramo nyine sindabikinisha ariko nimara nkwiye kunywesha umutwe ukumva nyamara anje Gasongo afite abagore benshi ndetse ndabeke ko dufite abagore benshi ubwo njyewe numva njye nk'umuntu ugukunda nk'umuntu uzi gahunda twatangiranye n'ukuntu twagiye tuhurira mu biganiro mbona uzateseka kandi uzateseka uwo mwana uzamurera wenyine rwose sinzi uko byagenze uko nyine wiyemeze reka tujye kuri proposal cyangwa se tujye nko ku bintu wumva wamusabye nk'ibyo amaze kugaragariza nk'umuntu wamutwitiye yaba amaze kugaragariza ibiki bihamya ko nta mbega utazigera ngo agutererane nk'ibiki ni byinshi cyane
This is lifestyle. Kora subscribe, share, comment. Biremewe. Muzamuture Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.
bakobwa sibo ukwiye kuba wahangana nawo kugira ngo uje guhangana none se umukobwa amukobwa bayisanye ariko abatizanye ariko bayahamagara yaho umugabo no munyamafuti niwe munyamafuti nako umukobwa bayisanye nese bekamaza mubwiye umuntu ajya kuri umugabo ntabwo kubuga turarengana abagabo ubwo niwe ariko ubu ngubu abakobwa bose barabizi ko gasonga afite abagore barenze bangahe numva rero je waho kugira ngo upambane unumva kupambana uko umugabo wapambana uko cyangwa abakobwa bagenza urabatinya ubuzi ko bari bukunoza cyangwa mwisi na nabatinya si ubungubu wajye nguye kwitaka ngo bakabe urumva none nyine kabwe je kima ntekereza muri gasongo amukundire abaha amafaranga iyo amafaranga afite akanabarogo eh byose umfasha none se yaho uratanga amafaranga nta nyungu abifitemo nayo bagira aho ngaho bakamuha nyine ku buryohe n'ukumva se bamuha oda none se arabiyihinira kandi njyewe umugore w'umukuru yarambwiye ngo bana ngo burya ngo ku buhanga bw'ibyuma arabibona barafite abifite nini reka agenda reka agenda rero niho niho yagiye Nanjye rero bakugeze ukuri. Ureme tuzamusangira nyine. Ariko twabikoze rimwe. Iyi ni promosiyo umuhaye n'ubuze byose. Twabikoze rimwe. Mwabikoze rimwe. Ahita nako twigira. Ikagenda, iyo umuha puridanse. Nse yamaze iminsi amaze sabonye, iyo amaze iminsi amaze kumukuru. Yaguhaye amafaranga, yaguhaye 150,000 uhita umubwira uti naribi manuka kizimba. Hello guys, it's Chiganiro Lifestyle. Nkuko mumaze kubimenyera, uyu ni Ange. Ah, niwe kumubona ndabona yaranashizeho na tatuwaje mu kanya nayo ndaza kuyimubaza aho niba yarayanditseho gasongo niba ari inde araza kubidusobanurira. Gusa mutwihanganire ahantu twamusanze ni ku muhanda murakomeza kumva imodoka zitambuka mwebwe icyo nababwira cyo mukomeze mube ahangaha. Ange niwe turi kuganira. Ah, ntabwo nari muherutse namwe ndabizi mwari n'umukumbuye. Ariko namubonye musanze ahantu hategereje umugenzi we ariko mwamubonye kanakuriwe ndaninda so guys njyewe icyo nababwira cyo muguma aho ngaho anje mbonye tatuwaje ufite mu gatuza iyo tatuwaje iriho izina ryande kuyihisha se kandi mu kanya ntikugezwe iriho izina ryande ni ikimenyetso kiriho Mwese mwuga mire tatuwaje yibonye? Iyi tatuwaje ni bwo ngiye ngibonye. Ubigenda byose ko kuri tatuwaje ntabwo nayo nyifite. Ntabwo nayibona. Uzasubira inyuma urebe uzayibona. Reka ntayo nabonaga pe. Ntayo nabonaga. Iyo tatuwaje zisobanuye iki? Yitwereke turebe. Kuri agakote turebe. Kuri agakote twihere amaso. Wayibonye? Kanye zominka tuye zominka tuyirebe neza yanditseho ngo nde. Ko mbona yanditseho igishinwa mwa. Uretse abashishoza abaze bayishishoze neza. Ngo gasongo ngo I love you ni gasongo I love you cyangwa ni irindi zina ry'umugabo ndi nitubwire ishatse kuvuga iki iyo tatuwaje ok ni kuri mama ni kuri mama nyine turi mu bijyanye na mama yego ntabwo ari iz'abagabo ndabona inyenyeri nkabona amagambo ariya magambo se katari nko mbona atari mama avuga iki yagira aho ngaho avuga iki bizakuzimba aya ni amayobera matagatifu base bazatse izina ry'umugabo witubeshye ni izina ry'umugabo ubwo ni ifite ibanditse ntabwo izina ryanjye ryandikwa kuriya se wanyandika wanyiteze izina ryanjye ntabwo izina ryanjye si uko ryandikwa rero narebye ahubwo mbona ari gasongo cyangwa marite ni marite ni wa muhungu ni wa n'undi muhungu witwa marite dukundana n'umuzi iya si wumva ngo marite ni uwakangaye na gasongo ni kandi ane iyo ndasi ya gasongo iyo ndasi ya gasongo yesu kirisiti na mariya ntabwo ari ya gasongo uzabaze wege si mene umuceri oya reka mbese uzi yakubwiye si yandonga indi isugi gasongo si byo ko se kubwiye ko yandonga indi isugi gasongo arongora abagabo benshi ntabwo yapfinya ko ari nawe yanyaye muri zingaro I'm going to go to the house.
kare kare je wa gose wabaruri mu mihango ekaje aha guys turacyaganira na Ange nubwo tujya ku musozo w'ikiganiro ariko niwe twari tukiri kumwe nawe Ange ntabwo nemera ko kuva utaranditse gasongo mu gituza cyawe akaba ari izina ryitwa Marite ndahamya ko iyo ndishobora kuba ari uwo muhungu ntabwo buriya ari agasongo gasongo ushobora kubura uko genda ari ubwo buceri muba mumushakaho ari bwo yenda ushaka mbifitiye gihamya yewe oya jewe ndi gukora analize nk'umunyamakuru bisanzwe ubwo rero wewe ni wowe uzi ukuri none se nyuma wahuriye na gasongo n'abandi bahungu wagiye uhaho ese rwose ushaka kumenya ikimbiti soye nahaye ariko imbere jewe Jewe se warampaye ntabwo iba warampaye ubwo twakoresheje purisi nta kibazo ntabwo nigeze umanuka kizimba ariko utabeshye ukura abantu mu rujijo jewe impamvu nkomeje guhagarara kuri icyo kintu ni uko nsanze mu gatuza handitsemo Marite kandi wakaba yashizemo gaso mu yandi magambo Marite wanditse mu gituza cyawe ashobora kuba ariwe waguteye iyo nda isuramo ise w'umwana uramunzi utamunzi ni gaso ntabwo ariwe igatete kura abantu mu rujijo kura abantu mu rujijo yewe ndi hafi gusoza ikiganiro ngo ndashaka kura abantu mu rujijo iyo nda ntakubeshya bizi kumara ikirabisikete ntibeshya uri kumbeshya guys namwe muze kujya muri comment muducire urubanza umuntu mu gituza handitsemo Marite abanje atubwira ngo ni mama dusanga izina si mama dusanga harimo Marite kandi uyu mukobwa bamuteye inda burya uravuga ngo ni ya gasongo ariko rero jewe nkurikije ukuntu ndi kubibona ntabwo nakwemera ko nshobora kuba ari ya gasongo nkurikije ukuntu mbibona ndakeka ushobora kuba ari iy'undi muntu yenda gasongo mukamumwirira uduceri niko nabivuga Ange nkubajije inshuro zingahe ok nakubeshye ntabwo uciye mu ijambo ndakeka gasongo cyangwa undi muntu okay guys ubwo mwabyumvise nta n'ibindi bintu nongera kuri kino kiganiro arakeka gasongo cyangwa undi muntu n'uwo ari gukeka ashobora kuba atariwe harakekwa batatu ubwo ni bane bakekwa bane nawe usizemo byemberwa n'urubwa nta kibazo ubwo nanjye niba ndimo nta kibazo ariko ubwo ni ukuvuga ngo gasongo muri make areke kwitapagura ko kwa Ange hari umwana ashobora kuba atari uwe ari uwa Marite cyangwa ari uwa Frank cyangwa ari uwundi nk'uko jyewe basaye menya nuko nabyaye niba ubyara cyangwa ntugera bazihangana muri make ntabwo ufite gihamya yuko ako nta gahunda mfite gasongo ntamuri ibyo namubwiye sinzamunyara nzahita muzanamumwereka nyine nyine natamfasha ibyo ngibyo wari wajya wari washaka kunyara cyane uko mushaka kunyara niko nawe nzahita kunyara okay ubwo nabyumvise guys yengeze ku musozo w'ikiganiro ni Ange twari turi kuganira nawe nababwira nti mukandi subscribe murabyumvise arashidikanya ku mwana ubwo rero umwana ari gushidikanyaho murabyumvise ntabwo bya bindi twavuga ngo wa gasongo hehehehe murumva ko dukuye mu rujijo so guys reka dukurikirane kandi dukomeze dukurikirane aba bantu ni murindire igihe nzabyarira muzamenya nibwo uzamenya ise w'umwana nibwo bazamumenya okay ubwo mwabyumvise nubwo mwameze kubyumva icyo nababwira cyo nuko mu kiganiro kindi nzabahuza kandi aka kantu nzakagarura Ange reka twe tukureke ukomeze utegereze mugenzi wawe kandi urakoze ku kiganiro cyiza uduhaye gasongo numubona zamubwire ambitute ndamushaka sibyo sezera abantu bawe b'inshuti zawe inshuti zawe zose mbatikuze nari mbakumbuye cyane cyane nari mbakumbuye ni ukuri kw'imana mbere na mbere mwese nari mbakumbuye cyane okay ikiganiro nakagaruka ni Ange twaganiraga Imana ibahezagire. This is lifestyle. Kora subscribe, share, comment. Biremewe. Muzamuture.